Hello guys, uyu munsi wakibaza ati nakuzaniye iki? Umunsi nakuzaniye amakupure 5 y'abakobwa n'abahungu bakundana mu Rwanda b'abasitari baberanye cyane kurusha andi makupure yose. Aya ni amakupure 5 baba batarabana, aba basore n'abakobwa baba batarashaka abagore n'abagabo, baba bagikundana rero batarabana. Aba rero bitewe n'uburanga bafite ubwiza bwabo bw'abasore n'abakobwa, ibyo bituma bavuga yuko baberanye cyane. Aya niyo makupure 5 ngiye kukubwira akunzwe cyane n'abantu benshi bavuga yuko aberanye. Rero nimba utakoze subscribe ndayigusabye, banza ukora subscribe mbere yuko dutangira, ukore like na sharing abantu 30 video. Ndagusabye subscribe imfasha byinshi mu buzima, kandi ndakwakiriye wewe winjiye muri uyu muryango w'ibyegera TV show, aho ndanyamubwira ibintu bitandukanye. Nimba ukoze subscribe ndagushimiye, ariko nawe utarayikora tugiye gutangira kugira ngo mugezeho aba 5. Gikore tute dutangira umwanya wacu wa 5. Ku mwanya wacu wa 5 turahasanga umusore yitwa muramuzi cyane, yitwa Derrick, ari kumwe na Olga. Iyi ni couple cyane yaje ku mwanya wa 5 bitewe yuko no couple iraberanye. Murabazi ku mbuga nkoranyambaga cyane, baba barahorana cyane kuri YouTube channel yabo, kandi uyu musore wita Derrick muramuzi akora cyane kuri TikTok, niho mwamumenyeye. Iyi couple bitewe n'ukuntu abantu bagenda bashimagiza yuko baberanye koko, niyo mpamvu yaje ku mwanya wacu wa 5. Tugiye kwikomeza ku mwanya wacu wa 4. Mwanya wacu wa 4 turahasanga uwo bita Nana na Mitsutsu. Aba batangiye bahisha urukundo rwabo, ariko baje kurangira barushyize ahagaragara bitewe n'urukundo bagiye berekana bakundana, abantu bakabibakundira cyane. Uyu Nana muramuzi akina mu mafilime atandukanye ya Kiramani. Uyu nguyu akina mu mafilime ya Kiramani. N'uyu nguyu Mitsutsu muramuzi yuko ari umusore mwiza cyane ukina komedi mu Rwanda. Uyu rero iyi couple yabo iri ku mwanya wa 4 kuko abantu bagiye bayishima cyane, kandi urukundo rwabo rwatangiye kugaragara cyane. Abantu bakavuga ati baranaberanye cyane bitewe n'ukuntu nta mukobwa ari ikizungereza yita Nana muramuzi cyane. Rero tugiye gukomeza ku mwanya wacu wa 3, ariko kanda subscribe mbere yuko tugera kuri uyu mwanya wa 3. Ku mwanya wacu rero uyu mwanya wacu wa 3 turahasanga uwo bita General Benda na Shakira. General Benda muramuzi, ni umubyinnyi cyane ukomeye mu Rwanda, abenshi bavuga yuko ari n'uwa mbere. N'uyu mukobwa wita Shakira, nta babyinnyi bose bamamaye cyane ku mbuga zitandukanye, aba TikTok bakaba ariyo baramamaye cyane babyina. Abantu benshi bakunda cyane bitewe n'ukuntu bahora bishimye bakundanye cyane, kuko uyu General Benda n'umusore ufite umwana, ariko akaba akundana n'uyu Shakira. Shakira akaba ari n'umukobwakazi cyane uzi kubyina. Abantu benshi bakaba bamushima cyane. Iyi couple akavuga ati couple iraberanye cyazi kabisa. Iyi niyo couple iberanye. Tugiye gukomeza ku mwanya wacu wa 2. Reba ko wakoze subscribe dukomeze. Ku mwanya wacu wa 2 tugiye kuhasanga ino couple murayikunda cyane, nayo ni y'ababyinnyi. Bamwita Jojo Bliss ari kumwe n'uyu wita Divina Uwa. Iyi ni couple nayo ikundwa cyane n'abantu benshi cyane kuri izi mbuga nkoranyambaga. Abantu babashima bavuga ati aba bana baraberanye. Barabizi bose ni ababyinnyi bakunda kwibyinira ku mbuga zitandukanye nka TikTok, mubabona mu ndirimbo z'abantu zitandukanye bakorana, bakundana cyane bitewe yuko n'uyu musore wita Jojo ari umusore mwiza cyane, n'abakobwa bamwifuza cyane. N'uyu mukobwa wita Divina bose bakaba baberanye. Abantu bagiye bagaragaza yuko iyi couple iberanye cyane mu Rwanda muri uyu mwaka wa 2025. Ku mwanya wacu wa 1, ese wowe urakeka ari iyihe couple? Yandike muri comment nawe twumve iyo wakekaga. Kuri uyu mwanya wa 1 number 1 niho tugiye kureba.
ariko ndakubwiye nimba utakoze subscribe babarira uyikore kuko turashaka kuzuza 1000 cy'abasubscribers kandi wowe ugomba kubigiramo uruhare kuko ugomba no gushishikariza abandi ubasharinga na like kugira ngo twuzuze iyo ntego twihaye kandi urabizi yuko magejejeho ibintu bitandukanye. Aha umwanya wa mbere bamwita Titi Brown na Miss Nyambo. Aba bagiye bahisha urukundo rwabo bavuga yuko ngo ari ababesto ariko baba babeshya pe kuko urukundo rwabo ruragaragara cyane, ruragaragarira abantu bose bitandukanye kuko niwambwira ukuntu baba batubeshya ngo ni ababesto kandi bigaragarira buri wese ko bakundana. Aha uyu Titi Brown nawe ni umubyinnyi kabuhariwe uvuga yuko ari nawe wa mbere mu Rwanda uzi kubyina. Aha bakavuga yuko rero muri Nyambo ari umwe mu bakina filime cyane mwiza cyane n'umukobwa w'ikizungerezi. Uyu niyo couple ivugisha abantu amagambo menshi kuko ariyo ya mbere. Izi zari couple 5 z'abakobwa beza n'abahungu beza cyane b'abastari ziri mu Rwanda ziberanye kurusha izindi. Nimba iyi video igishimishije kanda like kandi subscribe nimba urebye ino video nizere ko wayikoze kandi wanasharinze nibura abantu 20 unashishikariza n'abandi gukora subscribe. Ndabashimiye Ndayishimiye Eric hano ku Byeyi TV.